bacu ubutumire bw'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha twabatumiye muri gahunda dusanganywe, gahunda y'imikoranire, gahunda igamije gukumira no kurwanya ibyaha. Ni gahunda n'ubundi dusanzwe dukora muri bwa bufatanye tugirana n'itangazamakuru. Ubufatanye akenshi buba bugamije kugira ngo tuburire abantu, tubahe ubutumwa bwo kwirinda ibyaha ndetse n'ubutumwa bwo kwihanangiriza ababyishoramo. Igikorwa cy'uyu munsi rero kiri mu byiciro bitatu nk'uko mwabibonye. Icyiciro cya mbere ni cyo kwerekana abantu bakekwa bafatiwe mu bikorwa bitandukanye bigize ibyaha. Igikorwa cya kabiri kiri bukurikireho ni icyo gusubiza telefone ba nyirazo, telefone zibwe zigafatwa nyuma yo gutanga ibirego. Ikindi gikorwa cya gatatu ni igikorwa cyo kuganira no gutanga ubutumwa muri bujyane, ubutumwa abafatanyabikorwa b'abanyamakuru bari bujyane bakabushyikiriza abaturage. Bariya abantu mumaze kubona, bariya abantu bamaze kwerekanwa bari mu byiciro n'ubundi bitatu. Icyiciro cya mbere kigizwe n'abantu 14 bafatiwe mu bikorwa bitandukanye byo kwiba telefone, abaziba bazishikuje, abajya mu nsengero bakazibiramo, abajya mu bukwe, mu kiriyo, ahantu hatandukanye abantu benshi, abajya mu maduka, abazishikuza abantu, byose akaba ari ibikorwa bigize ibyaha. Ikiriya nicyo cyiciro cya mbere cyabari abasore babonye benshi. Hariho n'abo mwabonye musanga murabazi, hariho abari babazi mu mujyi nk'abantu bakora akazi, ariko mutunguwe nyine n'akazi bakora ni kariya. Ikindi cyiciro gikurikiyeho ni cy'abantu 4 nabo bakekwa bafatiwe mu byaha by'ubujura bw'amafaranga, ndetse umwe muri bariya akaba yaribye telefone akiba n'amafaranga. Ikindi cyiciro ni cya gatatu, kiriya cy'umugabo umwe wihariye, Kalisa Thierry, ukekaho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Mwamubonye muri Kanga. Buriya hari abantu bari bamuzi ko hari akazi akora k'ubucuruzi, ariko twebwe mu rwego rw'ubugenzacyaha natwe tumuzi ukundi. Hanze bamuzi uku, ariko mu rwego rw'ubugenzacyaha natwe tumuzi ukundi. Yagiye agaragara mu bikorwa byo ibyaha byo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Turaza kubijya imuzi. Muri make bose hamwe ni abantu 19. Rero igikorwa nyamukuru ni icyo gusubiza abantu telefone, tukababurira ntihagire uzongera kwibwa telefone, kuko kugira ngo buri muntu wese iyo asubije amaso inyuma yibuka ukuntu yajijwe, akibuka icyo yagombaga gukora atakoze. Ibyo bita ubuteshuke buke, ubuteganye buke. Singiye kuvuga ngo n'ububura buryo, ariko nabyo birashoboka ko byabamo. Ayo ni amagambo y'Ikinyarwanda, ntabwo mbivuze kuko ni amagambo dukoresha mu mategeko. Ubuteshuke buke murabyumva, ubuteganye buke nabwo. Buriya telefone ziribwa ni akantu gatoya gatwarika, ariko gatanga amafaranga menshi kuwakibye. Ariko rero noneho hakaba n'abantu bafite ibintu byo kuvuga ngo baragura ibyibano. Aba rero wenda turebye uburyo bagiye bibwamo, aba bantu hariho abibwa mu muvundo. Twagiye kureba umupira w'ikipe runaka, abantu bagafatirana wa muvundo akaba ari bakora mu mufuka. Twagiye kureba igitaramo, waba utagize amakenga ukaba yagize ubuteganye buke n'ubuteshuke, telefone yawe bakayigutwara. Kuko buriya hariya hagenda abantu b'ingeri zose. Ngira ngo mwababonye muri Kanga ishusho y'abagizi ba nabi b'iki gihe, ntabwo ari nka kwa kundi ngo kera ngo umugizi wa nabi ngo yabaga yambaye gutya. Mwabonye ko ari abasore basa neza rwose, basa neza,
uburyo bagaragaramo baragaragara neza, iyo yambaye rero ntiwamukeka ko ari umugizi wa nabi. Ahantu hateraniye abantu benshi naho ni icyuho muri ba bantu, ni icyuho bano bantu babagizi ba nabi babona ko bakwiba. Iyo mvuze ahantu hateraniye abantu benshi, harimo urusengero, harimo ubukwe, harimo umupira nk'uko nabivuze, ibitaramo, ibiriyo, ariko hari n'abo batega nyine bitewe n'impamvu zitandukanye ndibuze kujya imuze. Hari n'abo bajijisha mu maduka, babiba babajijishije, kinjira mu iduka akakwereka ati mpereza kiriya kintu tuwe ntabwo aricyo nshaka, ukongera atase ariko ubundi ni sangapi, ukaba urebye kuri telefone, ntawibuka kureba kuri telefone ku isaha y'akaboko, bareba kuri telefone, ubwo akababonye aho yihisha, akakubwira ati ndashaka kiriya cyo hejuru, kugira ngo wurire muri wa mwanya wurira, ntawurira ateye umugongo icyo agiye kumanura, yurira areba icyo agiye, ubwo uteye umugongo wa telefone akaba arayirashya. Ubwo ni ubuteshuke bukeya cyangwa ubuteganye bukeya. Ubu rero uyu munsi tugiye gusubiza telefone 332. Murakoze cyane. Zifite agaciro ka $1,77,805. Ziriya mubona hariya urabona ko zananiwe no gukwirwa ku meza, hari n'izikiri mu makarito. Izi ni telefone zafashwe nyuma y'uko ba nyirazo bibwe, hanyuma bagatanga ibirego. Hari ibintu hanze aha ngo iyo wibye telefone, ngo wibwe telefone ngo ntutanga ikirego. Aba ni abazitanze, n'abatanze ibirego, zirafatwa, zirakurikiranwa, zirafatwa. Ibi ngibi bivuga ngo iyo wibwe ugomba gutanga ikirego. Sinakubwira ngo yahita ifatwa ryari, mu munsi umwe, iminsi ibiri, ariko icyo nzi cyo dukora ibishoboka byose kugira ngo n'uburyo bushoboka bwose tukayifata. Iyo tuyifashe tuyisubiza nyirayo, ariko hari n'izidafatwa rwose. Hariho abadutera amabuye akavuga ati telefone yanjye ko itafashwe, ntabwo ari garanti ko izibwe zose zifatwa, ariko izifashwe zose zishyikirizwa abaturage. Ni ukuvuga ngo dukoresha ingufu zose zishoboka, uburyo bwose bushoboka, izifashwe zigasubizwa abaturage. Ariko hari izidafatwa kubera impamvu nyinshi, impamvu ntavugira hano, kuko hari igihe uzivuga ugasa nkaho wigishije babandi akariho bazajya bihisha, ariko hari impamvu zimwe zidafatwa. Izi telefone rero ngira ngo zikurikira n'ubundi izatanzwe ubushize, ngira ngo niba nibuka kwa 12 muri umwaka ushize twasubije n'ubundi 280. Zazifite na z'agaciro ka $1,62,500. Mbere yaho nabwo twari twasubije izindi 190. Ni igikorwa dukora buri gihe, uko tuzikusanyije tuziha ba nyirazo, ariko ni ibikorwa nabyo dusaba abantu ko ni ibikorwa mu by'ukuri byacika. Abantu baramutse bagize amakenga, bakagira ubuteganye, bakirinda ubuteganye buke, bakirinda n'ubuteshuke. Ibi ni ibyaha bishobora gucika. Ariko nyine kuko ari abantu bamwe barangara cyangwa bagira ubuteganye buke, birangira hariho abibwe telefone nk'izi ngizi. Ariko turasaba abantu ko nabo rwose bari ku burangare, cyere kuba byanze ka de force majeure. Ndaza kubabwira uburyo. Hari umuntu mushobora kuba mwibaza ati se izi telefone abantu bazibwa bate, bigenda bite? Ndabaha ingero wenda nkeyi. Urugero rwa mbere, mu bukwe. Ndabaha urugero rw'umwe wibwe atubwira uburyo yibwemo. Mu bukwe gusaba no gukwa, muri ya groupe igaragiye abageni, abakobwa cyane, hari umuntu umwe ngo waje, ubwo ndakora reportage nsubiremo uko yambwiye, uko yatubwiye nyine, tumubaza uburyo yibwe kugira ngo tubone uko tuzakangurira abantu. Ubwo bari kwa kundi mu nzu abageni bitegura. Abageni ubwo ndavuga umugore bari kwitegura, afite groupe y'abakobwa benshi, urabizi nyine iyo bahari.
ubwo telefone ziri hariya ziri mu bikapu ariko aho ngaho muri iyo groupe hakaba harimo undi mugore ndakoresha ijambo ngo w'ikizungereza niko bavuze ngo umugore w'ikizungereza ngo wari urimo we yimakiye yituje yibere kuri telefone ye yicaye aho ngaho noneho igihe umugeni asohotse barangije bamusigira za telefone n'ibikapu n'ibindi bintu by'agaciro ati nta kibazo ndabarindira ubwo yisigiye umuntu batazi batabonye bose batinya kuba bamubaza ngo urinde barimusigiye baragiye ibyo twabyita iki uburangare buteganye buke cyangwa ubwo igisubizo muracyumva ubwo muri make bari hamwe n'umuntu wabatageti bamaze kugenda arakusanya telefone zose n'ibindi urumva n'amabiju n'ibindi bintu by'agaciro aragenda yarafite ngo contact rwose ngo ubona ngo ari umuntu gusa neza w'umukire waje wimakiye nyine muje gutaha ubukwe n'urushana nawe bakoresha ijambo ngo nikizungereza bamaze gusohoka uti nta kibazo genda sigara hano akusanya telefone zose ashyira mu modoka yitonze aragenda bagarutse bose barebanyeho nta numwe muzi nta numwe nta contact wenda yababwira nabashuka akazina ariko ubwo bagafatira cyane cyane harimo rimwe ibintu ubona ukavuga ati nimwe ba nyirabayazana nimwe mwabyikururiye aho ngaho tugize amakenga nk'izo telefone ntabwo bazitwara urumva ko ya profise icyuho cy'akavuyo n'ibiki arazikusanya aragenda ikosa ryakozwe habuze kugira n'umugira amakenga avuga ati ariko si umuntu ninde dusigiye telefone ko twe tuziranye ninde umunsi nyine hari ukuntu bava tuzina ngo ni Fani ni Nunu ubwo ni nkako yababwiye ni Koko si utuntu nk'utwo ngutwo iryo zina muri uyu mujyi ni benshi ikindi gutinya kubaza umuntu mumaranye umwanya ungana kuri ugatinya kumubaza amazina yawe n'iki hari umugani mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo hariya ngo intabaza n'abazirira ku muziro iyo umubaza wowe watashyira ku ruhande rwande ese ko tutakuzi bitwaye iki ko abantu batinya kubaza urundi rugero rwa kabiri nabwo ni mu bukwe hakaza ubwo nabyo turafata urugero rw'ibyo abibwe batubwiye bari bicaye ku meza mu bukwe muri reception haza ngo umusore w'igitangaza wambaye neza bakongeraho ngo uhumura neza ubwo turi gukora reportage turi kwifashisha amagambo abantu bakoresha baricaye ku meza baraganiriye ababwize nawe ndaritana riryo barangije barahaguruka bagiye guferista baramubwira ngo saza ngo izi telefone uzitubikire ngo usigare hano uturindire telefone muri make barindishije umuntu batazi ariko ngo uko yababwiye akazina ka John ka utuntu nk'utwo two kubeshya bamaze bose kugenda ngo bari bagiye kuri buffet araterura telefone arigendera bagarutse bararebye nta muntu n'umwe umunsi ngo ugasanga baritana wa mwana ngo ko nabonye bamuganira cyane ngo uramuzi kandi bari abantu bafite inkuru pe zo mu mujyi zose aho ngaho naho ni amakenga make aho ngaho rwose abantu bari bakwiriye kuvuga ngo bitwaye iki niba nicaranye nawe nkakubaza uri we ese ubundi telefone iraremereye kuki nisiga ku meza ntabwo telefone iremereye ni akantu gatoya gafite agaciro hejuru y'ibihumbi 500 ni ukuvuga ngo hariho abantu biba kubera ko hari terura telefone arigendera bagarutse bararebye nta muntu n'umwe umunsi ngo ugasanga baritana wa mwana ngo ko nabonye bamuganira cyane ngo uramuzi kandi bari abantu bafite inkuru pe zo mu mujyi zose aho ngaho naho ni amakenga make aho ngaho rwose abantu bari bakwiriye kuvuga ngo bitwaye iki niba nicaranye nawe nkakubaza uri we
ese ubundi telefone iraremereye kuki nyisiga ku meza? Ntabwo telefone iremereye, ni akantu gatoya gafite agaciro hejuru y'ibihumbi 500. ni ukuvuga ngo hariho abantu biba kubera ko hari opportunity yatanzwe na ba nyiri ibintu. Icyo dusaba abantu rero bareke gutanga icyuho cyo kugira ngo bibwe. Mu rusengero naho baribwa cyane, bo ngo batinya no kurega no gutanga ibirego, ariko bateye intambwe aza akatubwira ati buriya rero jyewe ndi umwe muri 50 bibwe mu cyumweru, ngo buri cyumweru bahora bibwa. Umuntu agiye gusenga, telefone kwitaremereye wayifashe mu ntoki cyangwa ukayishyira mu mifuka, noneho bavuga ngo bahaguruke bahimbaze, agahaguruka telefone akayishyira ku ntebe yari yicayeho. Ni ukuvuga ngo uyishyize ku ntebe wicayeho ariko ntureba aho wayishyize, ni ukuvuga ngo uyishyize inyuma yawe. Bitwaye iki uyishyize munsi y'intebe imbere yawe? Nibiri mu isakoshi, washyize mu isakoshi, ishyire munsi y'intebe ariko imbere yawe aho ureba. Buri muntu abishyire imbere ye, undi ashyire imbere ye, apana gushyira inyuma yawe utareba, kuko ntabwo uri kureba mu mitima y'umuntu, mu mitima y'abaje aho ngaho. Kandi bose iyo baje barasenga, buriya n'uwinjiyemo arasenga ngo Imana imfashe ntibamfate, akiba akazitwara. Aho naho rwose turasaba abantu ko ibi bintu byacika. Ikintu bose bahurizaho ngo uriya muntu ngo ntabwo wakeka ko ari umujura. Iyo bigeze icyo gihe turavuga ati abajura basabate, umujura asata. Umujura nta sura agira cyane ab'iki gihe rwose. Icyo nicyo kintu bicisha abantu. Aho ni mu rusengero. Nanone nidusubira mu bukwe, hari abaza bigize b'abantu bakora serivisi. Ukabona ni ikoti ry'umukara cyangwa ishati y'umweru iriho ikoti ry'umukara, ishati y'umweru iriho cravate, kugira ngo nawe gukora muri serivisi, ariko bideployinze ari nk'abantu batanu. Akagira atya agacunga telefone. Hari ukuntu abantu bahaguruka bagiye guhoberana, bagiye kuri buffet, bagiye gutanga kado, bagiye kubyina, abo bose basiga telefone akabayibonye, agafata plateau hariya akayitwara akaza akayitereka kuri telefone, agahita yinyarukana akabayihereje undi mu idirishya, undi akabayihereje hariya bakayihisha munsi ibuye. Hariho n'abo twafashe bazishe muri puberi, ntabwo bahita birukanka. Ubamukeka mwamusaka mugasanga nta telefone, ukavuga ati rwose ubu muramporiye, kubera ko kumbe bazihererekanyije. Bitwaye iki abantu bamenyanya aho bari? Cyangwa bitwaye iki wowe ufashe telefone yawe ukayishyira mu mufuka? Hari ibintu rwose, hari ibyaha bikorwa bitakagombye kuba bikorwa. Abantu turabasaba kureka gutanga icyuho cyo kugira ngo bibwe. Hari urundi rugero ndi butange. Hari abantu bakora akazi ka nijoro, imodoka z'akazi zikabacyura. Ubutumwa mu bumpera abantu bafite abakozi bacyurwa n'imodoka nijoro, bakabasiga ku muhanda nk'atamusize ku gipangu. Urwo ni urugero rw'abibwe muri ubwo buryo. Akaza kubera za wasiwasi, abashoferi imodoka, akaba umuntu uvamo akabamusize ku muhanda saa 9 z'ijoro, saa 8 ari bumanuke ahantu muri metero 10 mu mwijima, umugejeje ku muryango. Ubundi iyo utwaye umuntu nijoro umugeza ku muryango ugakisha ko yinjiye. Turasaba rero abantu bafite kampani, bafite abakozi ba nijoro, babwira abashoferi babo bagiye batsimbura ari uko umuntu yinjiye mu nzu. Winjiye mu nzu uhakishe ko yinjiye. Ni ukuvuga ngo iyo bahakudoropinga buri munsi saa 8, bari abantu baba bazi ko buri gihe saa 8 nibwo ataha, bashobora kuba gutegera. Turababwira dushingiye ku birego twakira. Mu by'ukuri ntabwo uri umukoresha mwiza iyo abakozi bawe bibwa muri ubwo buryo. Abagize Imana urumva ko bashobora kumugirira nabi, umuntu ugomba kumugeza mu rugo. Izo ni ingero nkeya zumvikanisha uburyo
abantu bibwamo amatelefone ariko mu by'ukuri bagize amakenga ibi bintu byacika. Ibi nibo ba nyirabayazana. Wowe uparitse imodoka hariya, inyuma washyizemo laptop, washyizemo telefone, uri ku expose telefone yawe, uri ku expose electronic devices zawe, uri kuyishyira mu byago byinshi byo kuba zakwibwa. Bantu dukunda rero, Banyarwanda, Abaturarwanda, rwose dufatanye kurwanya ibyaha. Uruhare rwawe ni ukubika ibintu byawe neza, ukabibika neza, ukareka gusa nkaho twakoresha ijambo kubigabiza. hari umwe twigeze kuganira avuga ati mwese nakwivunira iki ko ribi bihari ntimuzifata se? Oya, biduha akazi kameze gutyo. Urumva ko ngo ararangara ngo ribi irahari. Ntabwo ari byo, ntabwo ari bwo bupfura, sinabwo bunyangamuga. Kandi buriya ntabwo uzi ko 100% ijana ku ijana izagaruka, bishobora kurangira itagarutse, kandi ubwo rero ukinjira mu gihombo. Ikindi rero abandi bantu tubwira, turihanangiriza abantu bagura telefone zibwe. Hari abantu bashinze amaduka yazo, amaduka y'amatelefone. Turabihanangiriza tubasaba ko bareka kujya bibwa, bareka kujya bagura telefone bazi neza ko zibwe, kuko izo ni business bo bagiye muri izo business zo kugura telefone zibwe. Abandi rero nabo, abantu uragura nawe, umuntu uragura telefone n'umuntu nawe wayibwe, niwe uri bugwe mu gihombo. Ubu ngubu nubwo ubona bariya bafashwe, hari benshi twafataga bafite izo telefone akakwereka ko ari we yayiguze. Uwo nguwo agwa mu gihombo cy'uko agiye kubura iyo aterekanya aho yayiguze, ariko hariho akasubira mu iduka akatwereka. So abo bose rero hari ibyaha dushobora kurwanya turamutse tugize amakenga. Icyiciro kindi rero dukurikiyeho ni icyiciro cya bariya abantu bibye. Aba bantu nabo bibye telefone buriya bari muri kategori, bariya bafashwe biba telefone bari muri za kategori. Hari abiba telefone babanje gukoresha ibikangisho, hari abiba amatelefone muri bariya babonye bakora mu mifuka, kwa kundi bareba muri wa muvundo bakabona warangaye bakayikura mu mufuka bakayitwara. Hariho noneho n'abigize abagenzacyaha, bakitirira abagenzacyaha, bakitirira n'abapolisi, bakajya muri amaduka n'ubundi bazi ko acuruza telefone zibwe, bakabiba. No kuvuga ngo ni umujura wibye undi, ariko noneho kuko bazi ko n'ubundi bari abantu bacuruza telefone zibwe, bigira abagenzacyaha, bakigira abapolisi, bakagenda bakambura abantu amatelefone na za mashine ngo twabifashe ngo turi mu iperereza. Abo muri bariya nabo bafashwe, abo bari kwitirira inzego, barashaka kudusiga icyasha. Twebwe izo dufata ngizi turazizana, izo dufata ngizi tuzisubiza abanyirazo. Rero batwiyitirira, bakitira n'abapolisi, bakitira n'inzego izo arizo zose, bashaka kudutera icyasha, birangira nabo bafashwe. Hari noneho n'abandi bafashwe muri bariya telefone zibwe, bakazikuramo password, bakazikuramo za password, bagahindura za serial number. Abo nabo bafashwe bari hariya muri bariya mwabonye bose barimo bafungiwe. Rero bano bose kuri station, abariya mwabonye twaberetse afungiye station ya Nyarugenge, ya Gikondo, ya Kicukiro n'iya Kinyinya. Dosiye zabo ziri gutunganywa ngo zoherezwe mu bushinjacyaha. Ikindi cyiciro rero n'abakozi bo mu rugo bibye umushyitsi wari wagendeye urwo rugo, bamwiba $9,000 by'amadolari y'amanyakanada. Barafatwa, habashwa na telefone, habashwa hagaruzwa $4,155 n'amafaranga 200, ndetse na telefone ya iPhone 14 Pro Max nayo bari bibye, nayo
yarafashwe iragaruka. Bariya basore witwa Manishimwe Pacifique, Nkundabera Jean Baptiste, Uwineza Marie Jose, Bampire Fortune. Uyu Manishimwe Pacifique na Nkundabera Jean Baptiste bakoraga muri urwo rugo. Umwe arayiba agabana mugenzi we, aragenda umwe ahanyina amafaranga, ubwo bakurikirana ku cyaha cyo kubika ibyibano. Noneho nuriya mukobwa umwe ni fiance wa Jean Baptiste, ba fiance nawe aramubitsa miliyoni 1,200,000. Amubwira ati ntumbaza aho nayakuye, undi nawe yabika atamubajije. Ubwo no kubika ibyibano ni icyaha gihanwa n'amategeko. Undi rero we uriya wa mugabo waje w'ikiciro we arihariye, yitwa Kalisa Thierry, akurikiranwaho kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, yeza ndonke, kudasobanura inkomoko y'umutungo. Uyu Kalisa Thierry hari ukuntu azwi hanze aha muri societe, hari ukuntu abaturage bamuzi nk'umushoramari rwiyemezamirimo ufite kampani ebyiri. Kampani ya mbere yitwa Kalisa Thierry ikora ubukomisiyoneri, abo bita ba insurance agent cyangwa brokers ba insurance. Ako nakazi kamwe kampani ye ikora. Indi kampani ya kabiri yitwa ngo Catison Limited, icuruza ikanakodesha amamodoka, spare parts, akora ibintu byose, akagurisha ibitabo, newspaper, ni ibintu byinshi. Izi ni kampani ziri registered muri RDB. Nko kuregistaringa kampani nta kibazo, ariko ibikorwa akora yihishe muri ziriya kampani nicyo kibazo. Ubu afashwe nyuma yuko twakiriye, nababwiye ko hari ukuntu hanze bamuzi nka rwiyemezamirimo ukora ibikorwa bitangaje byo gukodesha amamodoka. Abantu bamuzi ko ari nka businessman, ariko twebwe nk'umugenzacyaha natwe dufite uko tumuzi, nk'umuntu uri gukurikiranwaho ibyaha kwihesha ikintu cy'undi hakoresheje uburiganya bizwi nka escroquerie. Hakaba hari yeza ndonke n'ibindi. Tariki ya 13 Gicurasi nibwo yafashwe arafunga, akaba akurikiranwaho ibyo byaha navuze, kwihesha ikintu cy'undi hakoresheje uburiganya, yeza ndonke no kutabasha gusobanura inkomoko y'umutungo. Kugeza uyu munsi tumaze kwakira abantu 12 barega Kalisa Thierry ko yabatse amafaranga kugira ngo batumirize imodoka. Kugeza n'ubu ntazo arabaha. Ibirego aregwa abantu 12, iyo uteranyije amafaranga nawe ubwo adahakana ko yayakiriye, agera muri miliyoni 142. Akwaka 12, 15, 20, ubwo ukoze average miliyoni 142 bavuga. Ubwo nibura umwe mwatse 10, 11, 12 gutyo, niba abantu 12. Urumva range hagati ya miliyoni 10 na 10 zingahe agenda yakaburi muntu. None akakwizera ati wowe ni avance, washimye imodoka iyi nzayikohereza, nzayikuzana. Kugeza ubu ngubu nta abo bose 12, kandi turatekereza ko hari n'abandi, kuko makuru dufite nuko hari n'abandi bari baratinye kurega. Hari n'abandi bafite andi makuru twifuza ko uza kubona ubutumwa yegere RIB aduha makuru, kuko hari ibindi bintu akekwaho akora, birimo gushakira abantu visa, birimo gushakira abantu za scholarship amashuri hanze no kubafasha kujya hanze. Ibyo bintu turabwira abantu tibitonde. Hari abantu muri no minsi sinzi ikintu cyateye mu bantu bo muri iki gihe. Umuntu agushakira ishuri gute?
akurusha ubwenge, niba rero unayishakiye wakwishakiye, agushakiye visa gute ukamubona n'amafaranga gushaka visa, kugira ngo gushaka visa niko kuyitanga, kandi ubwo ngo nyine iyo utayibonye nta kintu ugomba kubaza, ngo gushakira abantu scholarship. Noneho ngaho hazamo ibintu by'impapuro mpimbano, habamo n'ibintu bya human trafficking, abantu babyitondere, ngira ngo inkuru ziri hanze zirumvikana, abantu ibintu byo gushakirwa visa, byo gushakirwa amashuri hanze, byo gushakirwa akazi hanze, abantu turababwira ati mu byitondere kuko harimo ibyaha byinshi, harimo ibikorwa byinshi. Uyu mugabo rero benshi yagiye bizeza izo modoka, akababwira ko nabakodesha, mpamvu muri no minsi abantu batiga. Ubu ntangiro dufite z'abantu babeshywe mu minsi ishize, ntangiro dufite ngo twige kuki abantu batigira ku byahise. Hari ingero nyinshi, umwaka ushize sinshaka kumusubiramo ubu ngubu, bitava ari we mugira title ugasanga inkuru yacu murayisha. Muramuzi ngo n'uwo mwavuze, kuki urugero nk'urwo rutabera ingero abandi. Umuntu aravuga ngo acuruza imodoka, niba zicuruze nazizane tugure izo tureba, kuki ngo y'amafaranga yo kujya kurangura. Abantu bajye bakora n'imibare. Ubu bantu bihimbiye imitwe yo kuvuga ngo nkora iki ngiki nta gishoro afite, noneho igishoro kikava muri aya mafaranga abantu bamuha. Ni ukuvuga ngo aya mafaranga miliyoni 120 cyangwa 140 ari kurega ubu ngubu ni nk'igishoro bamuhaye ngo ajye kurangura imodoka. Kuki niba zifite, niba acuruza imodoka nazizane muguri zo mureba, ngo mpa amafaranga ngo utumirize. Ese ubwo yayitumirije wowe cyangwa ukigirayo? Kandi urebe bose bashukishwa n'ibiciro byiza ababwira tugenzi bona, wowe uzirangura hehe ko ibiciro byose ari bimwe? Urangura hehe ku buryo ushobora kwizeza abantu ko imodoka ya miliyoni 30 wowe wayitangira miliyoni 20? Abantu bagira amakenga, nukuri bagira amakenga, turabasaba ko bagira amakenga. Ibintu by'imodoka zo kuvuga ngo namuhaye amafaranga ntumirize imodoka, harimo ibihombo byinshi, kandi wumve nyine ni n'amafaranga atari make yagenda. Aba bantu rero bakurikiranyweho ibyaha bitandukanye. Mbere bose twavuze ni icyaha cyo kwiba, gihanwa n'ingingo y'166. Igihano iyo bihamijwe n'urukiko ni hagati y'igifungo umwaka umwe n'imyaka 2, hakiyongeraho n'ihazabu ya miliyoni 1 na miliyoni 2. Kwihesha ikintu cy'undi yakoreshejwe uburiganya ni icyaha gihanwa n'ingingo y'174. Igihano iyo gihamijwe n'urukiko, urukiko rushobora kumuha igihano hagati y'imyaka 2 n'imyaka 3 y'igifungo n'ihazabu hagati ya miliyoni 3 na miliyoni 5. Icyaha cyo kwitirira urwego rw'umwuga ni icyaha nacyo gihanwa n'ingingo ya 182 y'ibyaha biteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Igihano gifungo cy'ukwezi kumwe kugera ku mezi 6, hazabu y'ibihumbi 500 kugera kuri miliyoni 1. Kwinjira mu makuru abitse muri mudasobwa, iki ni icyaha gikurikiranwaho ba bantu bafataga telefone zibwe bakahindura za serial number, nacyo ni icyaha gihanwa n'ingingo ya 24 y'itegeko ryo kurwanya ibyaha bya cyber crime. Igihano ni igifungo hagati y'imyaka 2 n'imyaka 5 n'ihazabu hagati ya miliyoni 1 na miliyoni 2. Guhindura ibiranga ibikoresho bya mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa, nacyo ni igihano kurikiranyweho gihanwa n'ingingo ya 33. Igihano cyo guhisha ibintu bikomoka ku cyaha gihanwa n'ingingo ya 247 ibyaha biteganya ibyaha y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange.
igihano ni igifungo cy'umwaka umwe n'imyaka 2 n'ihazabu y'ibihumbi 100 hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 300 guhisha ibintu bikomoka ku cyaha. Ibi ndagira ngo iki cyaha cyumvikane. Umuntu wibye amafaranga akaza akayakubitsa ukurikiranwaho iki cyaha, ntabwo uri buvuge ngo ntabwo nari mbizi, kuko nibura umuntu arakubwiye ngo uzi ubushobozi bw'umuntu, azanye miliyoni 10, azanye nk'abarara abakozi bo mu rugo, azanye miliyoni 1,500 araguhaye ngo ubike. Kuki guhaye ngo ubike? Kuki utagira amakenga? Wakagombye kumwe ati yejyane kuri banki. Kuba yaguhaye ngo uyabike wabaye kitsoke. Aba ahangaha babyumva. Umuntu kugenda kwiba ibikoresho runaka hano akazana ngo mbikira, ugomba kugira amakenga ukamaza ati ndakubikira ibi bintu wabikuye he. Naho ubundi iyo dukurikirana tukabisanga iwawe rwose ukurikiranwaho iki cyaha. Ngira ngo rero ubutumwa mu buha abantu nta kuvuga ngo ntabwo nari mbizi, kandi ugasanga mwakurikiranye amafaranga ugasanga bagiye bacukura ahantu mwibuye mu gikari bayahishamo. Ibyo byose niba wagiye kuyahishamo gutyo